Ni ukuvuga ngo ibi byasezerano, ibi bintu twahawe nk'isezerano tugomba kunyuramo byanze bikunze kandi tugahabwa nk'ibimenyetso. Namaze kubibona neza. Umuntu usoma Bibiliya akumva ngo igishyitsi kizaza, imyuzure izaza, ntago izajya izira rimwe. Nk'uko hano hirya muri Kongo umuriro uri kwaka, hari igihe wajya kumva ukumva hirya iriya ngo imyuzure yabatwaye, ukumva ahandi kumva bamwe bagambanye, ukumva mu Ruhango ngo umuntu yishe undi, urukundo rwahakonje. Nuko kuri tape buri gace kose kazagenda kabasha kubona kimwe muri ibi bintu twasezeranijwe. Yo, ntabwo twese bishobora kutatugeraho rimwe, ariko buri muntu wese hari ibyo azagenda bimwereka neza. Nkuko abigisha b'ibinyoma barahageze, iyo tuganira iki kiganiro nge n'umuvandimwe twatangije topic ivuga ngo hirya y'inyuguti niyo revelasiyo tukirimo. Yego, hari irindi jambo turagenda twifashisha twereka abantu cyane. Ntibazaga ngo abantu ngo bapfe iki, ugaza ngo umuntu ari kwirwa ashaka ngo ibintu bigende gutya na gutya. Turi mu murongo w'ibyahanuwe ijana ku ijana. Timoteyo wa kabiri, sibyo? Timoteyo wa kabiri ibice bine, twe twateguye ibice bine, umurongo wa kabiri, umurongo wa kabiri kugera ku wa gatandatu. Yego, handitse ngo iki? Haravuze ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana. Yego, umva umukristo ikintu akwiriye nicyo, ubwirize abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe gikwiriye no mu kitagukwiriye cyane. Kare nigize kuganira n'umuntu, abahungu banjye twari twicaranye mu modoka, hanyuma baravuga bati ariko usiga umaro igihe kinini kuri telefone uvuga ibintu by'Imana. Hari Yesu wasanga agiye umwe yakubwiye ngo ahubwo ngo minsi bikira wa pasiteri twikomereze turi kujya kucyo abantu bapfa. Aravuga ngo muzumva iby'intambara, nimuhaze intambara yirinde, mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho cyane. Ibi bintu byose abantu nibukajye mwirwa muhangayika, bigomba kuba, bigomba kubaho. Iri ni isezerano rero, iro ni isezerano, nibyo Yesu yivugiye. Ariko imperuka izaba igize gute? Itaraza. Ishyanga rizatera irindi, ibyo birahari, nibyo byeze. N'ubwami buzatera ubundi bwami. Ariko iki kintu ku mukristo ufata igihe cyangwa umwanya akabitekerezaho bino bintu akanabikoramo komantari, ugasanga umwe ari kuvuga ngo jyewe ngo mbona kwa Putine biri hano, ngo irikirene bikagaruka hano, cyangwa akavuga ngo kwa Gisekedi biraha, kwa Mbeni tura biraha, cyangwa akavuga ngo kuri Raila ngo na n'uyu Ezekiyeli cyangwa n'undi. Ibi bintu ntiyagakwiye cyane, ko ntibyagakwiye kumutwara igihe, yagakwiye gufata ibihe byo gusenga kuko n'ibyanditswe cyane. Aya ni amasezerano yabwiye abigishwa, ari kubwirwa na David utarasa. Yabwirwaga twe, yabwirwaga twebwe, kuko yabwirwaga mikorobe. Umuntu aragira gutya yasenga iminsi ibiri, abantu ngo ko warenze umusaraba. Yesu yasenze iminsi 40, none umuntu kuri ibiri bati ko turebe watangiye gukabya. Njye ndi kwibaza, ahubwo se umusaraba avuga kurenga wanawugezeho byibura? Uranawugeraho. Yasenze iminsi 40 atarya atanywa, ageragezwa mu butayu, bari kugeragerezwa hano hirya kuri botike. Sasa bantu mudukurikiye, ntabwo twe ntituranagera ku musaraba batubwira ngo twarenga, nta nubwo turanawukoraho, turacyari hirya, turacyawumva. Yego rwose, umuntu wikanga ngo ndumva ngo ibintu muvuga ngo murashaka gukabya, ntabwo turagera ku musaraba wa Kristo, kuko ni icyitonderwa. Umuntu uvuga ngo yakizizwe rero agera ku musaraba, arenga ku musaraba, avuga ibyo atazi. Ha, ibi bintu bitatu rero Robert, nari nkubwiye nti buretse kwihuta tubiganireho. Umuntu uvuga ko ari umukristu utemera ibintu bitatu, utemera guhugurwa, utemera gucyahwa, utemera no guteshwa ngareke biriya bamubwira. Urumva niba aka kanya usanze umuntu afashe igise umwana
numvise amakuru aturuka Isiyoni, umutima uraririmba kuko namenye ko imbohe zibohowe. Fata umwanzuro nge ndi yo nzira y'agakiza. Nizere ko umeze neza nshuti muvandimwe, wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Nitwa Prince Robert, umuhungu w'Imana. N'abanyarwanda, komeza uramye Imana uyihimbaza n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose. Abari mu Rwanda, abari hanze yarwo, mwese ndabagumbiriye, ndabaramukije. Uwiteka nakomeza abahire mu byo murimo zose, abagure yaba mu mwuka, mu mubiri, ndetse no mu butunzi, arinde imiryango yanyu n'abanyu n'ibyanyu n'igihugu cyose uherereyemo. Nicyo mwatuyeho, kandi nzi ko Imana yo mu ijuru yumva gusenga kwacu. Kuri kamera ngira umugisha n'Imana kongera kwakira umuvandimwe David. Bimeze bite mu mutima? Ni sawa, turashimye Imana. Umeze neza? Yego. Urakomeye? Eh, bwashize hari abantu bitwa ba Isaac n'abandi bambwiye ati nzakugarure tuganire. Uganira neza. Urakoze cyane. Nabikoze rero. Mane baho mugisha. Yego. Inshuti zacu zigiye zitandukanye zose, nizere ko David mumaze kumumenya. Ariko dusanga batangiranye umurimo nuko nyine wari waragiye gushaka ingamiya zawe. Nagiye gushaka izanjye. Oya, kuba atabizi wenda akenshi kuri kamera dushobora kuba tutari kumwe, ariko ubuzima bwa buri munsi tuba turi kumwe. Pe. Nishimiye kukwakira rero, tugiye kuganira. Urakoze cyane. Dufite topic ivuga ngo ese abantu bapfiki? Bapfiki. Yego. Ni topic tugiye kuganiraho. Yego. Kuko cy'abantu muri no minsi bari kumara n'abandi bakicana, bakarogana, bakabekerana, cyane bakicana bikagenda bagakorana byinshi ibintu byinshi bibi. Mubona bapfiki? Naho tugiye kuganirira manzi dushyira imbere y'Imana. Kadusenge, turagushimye kuko uri data twese mwiza. Amen. Uberaho kutugirira neza. Uwiteka, turakwinginze ngo ubane natwe muri iki kiganiro. Bari utuyobora kandi utwereke inzira nziza. Ibyo twibaza ubiduheho ibisubizo. Yego. Ubane natwe kuva dutangiye kugeza dushoje. Tujyambaje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Devi, abantu bapfiki? Iyo umugore n'umugabo bari kurwana, iyo bosi n'umukoresha n'umukozi bari kurwana, uyu munsi ubona abantu bapfiki? Ati iki kintu uranzanye ngo tukivuge hano kuri kamera. Yego. Kuko abantu benshi barakibaza. Ni byiza ko turebera hamwe, turaza kureba icyegeranyo cyose gikubiyemo ibi bintu, kugira ngo umuntu uri umukristo yo kwibaza nk'abandi. Twaya makuru tugabwe tuyafite. Yego. Sibyo. Turashaka rero tuza gusobanurira abantu neza byo gusa nk'ijuru ribituraho. Abantu bapfiki mu by'ukuri? Yes. Uti abakristo bo twari tugabwe tubifite. Ariko hashobora kuba hari n'umukristo nawe udafite amakuru. Buriya abantu baraza kumva intambara hano hirya muri za Congo, urumva imyigaragambyo muri Kenya, za Isiraheli bari kutimburana aho ngaho, bamerewe nabi za Isiraheli hano hirya muri Ukraine. Ibi bintu byose kakavuyo, sinambara za hato na hato, natwe ubwacu na hano hirya mu Ruhango jya kumva, ari kujya kumva mu Ruhango kumva umwe yakoze umuntu yishe mundi ikigari buri gukataka tukaje kubona umwajwe igirije undi cyane byo mu manza ziri mu rukiko nyinshi, nizo umugore avuga ati wangurube we, undi wampyisiwe ati wagisiwe. Ibaza pasi usezeranye impyisi ni ibyarakomeje. Yego. Nukuvuga ko muri iyi minsi abantu nicyo twashatse kuza tuvuganiraho. Yego. Kuko bamwe bafite impungenge cyangwa se ibibazo bibaza, bavuga bati bino bintu bivahe, inkomoko yabyo biri guturukahe. Ariko ku muntu wasomye neza Bibiliya, ndumva bino bintu bitaka gutunguye. Ntabwo wakakwiye kuba ubyibaza ngo umuntu akwange usange uramwijunditse. Bibiliya ivuga ngo, kiravuga ngo mu minsi ya nyuma yego bazaba bikunda birarira. Yego.
badakunda babo none rero umuntu wawe niba atagukunze ufite iki none se uko ari ubuhanuzi busohoye murajya ngo David na Robert bagufashe iki babihindura kuko ati nagukunde kandi yavuze ati ntabwo bishoboka bazabakunda impiyo ye nusanga umuntu akwambuka utwawe akadutwara cyane nawe ari amafaranga ugire none se niba yayakunze niko bimeze muri ubwo arakurangije kandi cyane ari akantu kamwe naje gutekereza mu minsi yashize yego uri kumva David nagakuye kuba padiri yego abo bapadiri abo ngabo bacu aba ahesha ari ibigo bya kiliziya yego bifite ubutaka bunini eh bunini ariko bwa butaka bunini bufatika yego noneho usanga baza kubufata baza kubukodesha yego barabwiraga bari bari icyo gihe bakababwira bati tuzabukodesha imyaka 200 yego bakagirana amasezerano uwo ngo bamubwira 200 muri iyo 200 akazumva ko hari ari nge jondi urukumba oya mubye yibazaga yabwaga ati ku myaka 200 bana bapadi ni bazahageza yego byanze bikunze bavuye burayi hari gihe bisaba byararangiye yego ariko amasezerano n'amasezerano n'umwuzukuru we ajya kuvuka akajya kureba muri document za yes akajya muri document zihari agasanga musenyeri yasize yanditse ngo dufite ubutaka mu Rwanda ahantu bita Indera n'urugero ahitwa Indera ku kibenga bungana gutya na gutya cyangwa isave ahangaha ku hegitari zingana gutya na borne ziba zirimo yego rero ni jambo ry'Imana nuko ibintu ba Pawulo babwiye no ba Petero buriya natwe twarabwirwaga yego uyu munsi abantu badukurikiye barebe neza ibyo babwirwaga buriya byabwirwaga twebwe kandi icyo gihe babibwirwa si twari duhari oya ariko isezerano ryari riri ku bantu ntabwo riri ku muntu umwe yego ryari ku bantu b'Imana n'uyu munsi rero ibyo babwirwaga byabwirwaga twebwe nk'uko ibyo tubwirwa uyu munsi biri kubwirwa n'abacu n'abadukomokaho n'abazaza cyane ubu rero ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi wa none ibiri kuza biraho hirya no hino byose ni ibintu twe twari tugabwe dufitiye amakuru cyane nta muntu n'umwe udafite amakuru kuri ibi intambara muhazi intambara urukundo rw'abeshi rukonje ibyo byose imitingito imyuzure ayo makuru twari tuyafite kandi ajya kumera nka ya masezerano cyane naho bitandukanira kuko nubikurikira neza ni kimwe aya masezerano Imana yagiranaga n'abantu cyangwa se yahagaba abantu turi kuyabona nyuma y'imyaka 1000 byinshi bitambutse yego ariko kuko amasezerano Imana yagiranye n'abantu n'ubundi aracyara yacu kandi yayabwiye nk'amasezerano Imana yagiye ibwira Aburahamu uyu munsi na yacu cyane kabisa ijana ku ijana kuko buriya ndibuka muri Yesaya niho yavuze ngo umwana yatuvukiye Kristo avuka nyuma y'imyaka 1000 nani nyuma y'imyaka 400 400 400 ntabwo ari mike ni nyuma y'iminsi 1000 ahubwo urumva ko iki kintu isezerano Imana igirana n'abantu niyo ryitaza uwo munsi yabahaye ariko riguma ari isezerano kuko n'ubundi riza risanga abantu suko oya nka Mateyo 24 reka wenda tuyisome abantu badukurikiye bumve nibajya babona ibintu biri kudogera yego bajye bamenya ngo biva hehe byaje bite cyane haranditse ngo Yesu asohoka mu rusengero ubwo igihe cye nitwari duhari akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero sibyo arababwira ati nimureba ibi byose kandi ubwo nituvuga urusengero abazi kumva bumva urusengero rwashize nakoze ikiganiro kivuga inzu buriya bibiliya ifite ukuntu ivugira mu marenga nivuga urusengero n'urusengero rumeze neza rukubita ibuno rikanyeganyega hano tunguke
Hari wakomeje ukavuga ku rusengero abigishwa bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero arababwira ati ntimurebe ibi byose ibi byose yego nimurebe izi meshi nziza nimureba donc ibi byose ndababwira yuko atazagira ibuye rigeretse kurindi bitajugunywe hasi yicaye ku musozi wa Leona abigishwa baza hari biherereye yego baramubaza bati tubwira ibyo bizaba ryari bari bamweretse urusengero ababwira ko azabamo kuva kwa ryo ababwira uko bizagenda yego hanyuma baravuga ati reka tujye kumubaza ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka n'isi igihe ese arababwira ati mwirinde hatagira umuntu bayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni nge Kristo ibyo twarabibonye ako birakomeye sibyo cyane bazayobya benshi abo ngabo bayobeje benshi ibyo twarabibonye abantu yatangiye abita bigishwa be uri kumva oya ibintu byatangiye ari abigishwa nyuma baza kuba aba Kristo bavamo bagera mu nzira baba ba Kristo bukeye baba ba Kristo ubwabo bukeye baba kuba Kristo babiki baba bashumba sasa urumva nyirumukumbi tayari yakuwemo ye yavuyemo urumva ahantu ni habi bimunsi ugiye gusengera kwa David numara iminota 25 uri kuvuga David neza kukibazo ariko roba njya nibaza nkibaza n'izinama turi gushumba bantu mwirukanye nyiri inama tugahinduka abashumba katwikomereze turi kujya kucyo abantu bapfa okay aravanga umuzumva iby'intambara nimuhaza intambara yirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho cyane ibi bintu byose abantu nibukaje mwirwa muhangayika bigomba kuba bigomba kubaho iri ni isezerano rero iri ni isezerano twaye nibyo Yesu yivugiye ariko imeruka izabijyagize gute itaraza ishyanga rizatera irindi ibyo birahari nibyo byeze n'ubwami buzatera ubundi bwami ariko iki kintu ku mukristo ufata igihe cyangwa umwanya akabitekerezaho bino bintu akanabikoramo commentary yego ugasanga umwe ari kuvuga ngo ngewe ngo mbona kwa Putin biri hano ngo Ukraine bikagaruka hano cyangwa akavuga ngo kwa Gisekedi birakwembe turabiraha cyangwa akavuga ngo kuri Raila nango ngo na n'uyu Ezekiel cyangwa nundi ibi bintu ni yagakwiye cyane ko ntibyagakwiye kumutwara igihe yagakwiye gufata ibihe byo gusenga kuko nibyanditswe cyane aya ni amasezerano yabwiwe abigishwa ariko kubwirwa na David utarasa oya yabwirwaga twe yabwirwaga twebwe kuko yabwirwaga twe abiki gihe nabi gihe cyashize nabi gihe kizaza yes yabwirwaga twebwe yego aha ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ariko ijambo kuramukwa rye tuzarivuga ni ijambo rinini cyane urumva nibwo bari itangiriro ryo kuramukwa urumva tudakeneye gusenga cyane komeza maze kuko ubugome buzagwira none bwagwiriye muri gusakuza ngo baranyambuye ariko nuramuka umunsi umwe naganire n'umuntu Robert ndamubwira ntariko ko nzi ko yenda ku giti cya runaka cyangwa se umuntu runaka nzi ko yitonda umuntu aziriki ambwira ati ariko ikibazo uri kumbaza urumva utabajije nka mwarimu ndamubaza ni kubera iki arambaza ati uruhinja ruziriki ku muntu arwica nta n'ikintu ubwo rero ni ubugome buri kurushaho kugwira cyane rwose urukundo rw'abantu benshi ruzajya muri firigo cyangwa se ruzakonja na gukonja none seroba ubundi nk'ubufasha abantu bari hano hanze ukababaza ngo urukundo rwarakonje bakubwira ngo iki bakubwira ngo rwabaye barafa ahubwo rwarenze gukonja ntibikiri kubashika gupimika yarenze gukonja ariko Bibiliya 13 iravuze ngo ariko uwihangana akageza imeruka niwe uzagira gute
niwe uzakizwa. Nubona abantu batakigukunda, cyumenye kuri mu byasezeranijwe. Muri makeya ubwo ugomba kwihangana pe ukareba ko wagera imperuka. Ariko hepfo mvuko Yesu yashyizemo akandi kantu keza, nubwo ibyo bizaba bihari ngo kandi ubutumwa bwiza buzigishwa mu isi yose ngo bubu buhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi nibyo turimo nabyo ewa nibyo turimo. Aho umuntu asigaye yicara mu mvu muri salo ye ukabwiriza muri Amerika, muri Canada bakaba ari kutwumva, Oceania, Australia, ahantu hose Burayi bakaba batwumva, bakaba batureba bakumva. Nimujye mugira ngo twicaye hano tutari mu byasezeranijwe. Oya, nuko turi mu isezerano. Nkuko bari hano hirya yacu ntibumva imiriro yaka, nabo bari mu isezerano. Bajye bayihangana. Kwihangana ubundi igikorwa cyangwa nubona imvura iguhisuriza ikaza, yihangane. Ubwo urumva ikintu kimwe Robert Kare nahoze nibaza, ni ukuvuga ngo ibi byasezerano, ibi bintu twahawe nk'isezerano tugomba kunyuramo byanze bikunze kandi tugahabwa nk'ibimenyetso. Namaze kubibona neza, umuntu usoma Bibiliya akumva ngo igishyitsi kizaza, imyuzure izaza, ntago izajya izira rimwe. Nkuko hano hirya muri Kongo umuriro uri kwaka, hari igihe wajya kumva ukumva hirya iriya ngo imyuzure yabatwaye, ukumva ahandi ukumva bamwe bagambanye, ukumva mu Ruhango ngo umuntu yishe undi, urukundo rwahakonje. Nuko kuri tape buri gace kose kazagenda kabasha kubona kimwe muri ibi bintu twasezeranijwe. Ntago twese bishobora kutatugeraho rimwe, ariko buri muntu wese hari ibyo azagenda bimwereka neza. Nkuko abigisha b'ibinyoma barahageze, iyo tuganira iki kiganiro nge n'umuvandimwe twatangije topic ivanga hirya y'inyuguti, niyo revelation tukirimo. Yego, ari rindi jambo turagenda twifashisha twereka abantu cyane. Nibazaga ngo abantu ngo bapfiki ugaza ngo umuntu ari kwirwa ashaka ngo ibintu bigende gutya na gutya. Turi mu murongo w'ibyahanuwe ijana ku ijana. Timoteyo wa kabiri, sibyo? Timoteyo wa kabiri ibice twe twateguye ibice bine, umurongo wa kabiri kugera ku wa gatandatu. Yego, handitse ngo iki? Haravuze ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana. Yego, umva umukristo ikintu akwiriye nicyo, ubwirize abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe gikwiriye no mu kitagukwiriye cyane. Kare nigize kuganira n'umuntu, abahungu banjye twari twicaranye mu modoka, hanyuma baravuga bati ariko usiga umaro igihe kinini kuri telefone uvuga ibintu by'Imana, hari Yesu wasanga agiye umwe yakubwiye ngo ahubwo mu minsi mikuru wa pasiteri wabyumvise. Nababwiye nti ariko mushobora kuba mwikanga ko Kigali atarahagera ageze mu gasyate ibintu. Ni ukuvuga hari ibimenyetso bibitwereka. Yego, abantu ntibaze kwibaza ngo kuko ari ijambo rimwe. Yesu yaravuze ngo nibababwira ko ndi iburasirazuba, ntimuzajyeyo. Nibababwira ngo ndi kwande mu rusengero kwa runa, ntimuzajyeyo. Kuko hari abantu benshi bazakoresha icyo kintu. Kandi uyu munsi birakora deve, uziyo bari kuvuga ati kwa Robert niho hari Yesu. Muze uyu muntu akakubwira ati Imana yacu, kibaza niba hari abafite umwihariko n'abandi badafite iki. Imana yacu, yes. Rero buriya Imana ya Robert ntikora ari umutipe umwe nigize gusanga hano. Icyo nari nzi ntabwo yaragabwa mu nzoga, basanze inzoga y'imbere na ndamubaza se amakuru ya Musa ati ni sawa ibisa noneho uri mu biki? Ati byarayoberanye na ati ubu navuye mu mbata nasubiye mu nkoko. Abantu rero ahubwo hari abatagira imbata babaye deni, ubona ko hari deni iba yigira. Hari umuntu uvuga ati zingira imbata ya Kristo ahubwo nanjye kugira ngo ujye mu ijuru wancamo, ugasanga yahindutse ikindi kintu. Biraza kuba byiza rero ko abantu bongera noneho
Pawulo ari kubwira Timoteyo ariko reka duhere no ku murongo wa mbere yaravuze ngo ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzaciraho abantu iteka abazima n'abapfuye yego haleluya iteka abazima n'abapfuye ubwo azabonekaje kwima ingoma ye yego ubwiriza abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe kigukwiriye n'ikitagukwiriye yego uhane uteshe yego uhugure yego ufite kwihangana kose no kwigisha yego kuko igihe kizaza umva umbiri n'isezerano buri gihe kizaza urumva ibintu abantu twahawe no guhana guhugura guhugura gutesha no gutesha aho hantu ntuhasimbuke buretse kugiye kugihe kizaza kuko abantu benshi ntago bakemera ibyo bintu bitatu ntago bakemera kubatesha ikintu cyo kumutesha ikintu cyo kumuhugura ibintu byo kumuhana amuhana akakubwira ati oya hafi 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 cyane gake wowe wakana wewe ati genda gake nkurusha muri byose ibi bintu wizana mu muvuduko genda sindamenye umusaraba hantu baburenge bavuga urengera utarenga umusaraba wowe niko niko robe umuntu aragira gutya asenga iminsi ibiri abantu ngo uko warenze umusaraba Yesu yasenze iminsi 40 none umuntu kuri ibiri bati ko turewe watangiye gukabya nge ndi kwibaza ahubwo se umusaraba avuga kurenga wanawugezeho byibura wapi urana ugeraho yasenze iminsi 40 atarya tanwa ageragezwa mu butayu bari kugeragerezwa hano hirya kuri botike sasa bantu mudukurikiye ntabwo twe ntituranagera no ku musaraba batubwira ngo twarenga nta nubwo turanawukoraho turacyari hirya turacyawumva yego rwose umuntu wikanga ngo ndumva ngo ibintu muvuga ngo murashaka gukabya ntabwo turagera ku musaraba wa Kristo kuko ni ikitonderwa umuntu uvuga ngo yakizizwe rero agera ku musaraba arenga ku musaraba abivuga avuga ibyo atazi ha ibi bintu bitatu rero Robert nari nkubwiye ni buretse kwihuta tubiganireho umuntu uvuga ko ari umukristo utemera ibintu bitatu utemera guhugurwa utemera gucyahwa utemera no kuteshwa ngareke biriya bamubwira urumva niba aka kanya usanze umuntu afashe igise umwana ashaka gukora mu mbabura iyo umutesheje akanga agakoramo lazima si wowe ushya birangira ari umwana uyiye rero ntabwo kubabwira ngo ibi bintu nimubireke kubibatesha si ukugira ngo dukunde natwe tubifate yego kuko ejo nimukoramo tayari twe nta kintu tuzabaza n'abahangari dukomeze uteshe cyane ufite kwihangana kwishe yego kandi ikigeretseho wigishe yego hepfo kuko mu gihe kizaza mu gihe twagezemo twe wijya kure ibyo byabwirwaga na bari abantu bahabwa isezerano ryatu atunga urutoki twebwe twaje mu baragiye igihe cyacu ngoresha iki gihe kuko mu gihe tugezemo kuko mu gihe turimo turimo ntuwongere kujya kure abantu batajya ngo hari ibindi bizaza abantu batazihanganira inyigisho nzima nubungu ntabwo bashobora kuri igihe ku isi yose umuntu wese ushobora kwigisha icyo bita inyigisho nzima iyo bibiri ivuga inyigisho nzima ivuga icyo bita la saine doctrine cyane umuntu wese wigisha inyigisho nzima cyane bavuga ko ari ntabwenge yabuze uburyo nta nuwakureba kuri YouTube nta na visio nta na visio nta hajya ntuzi iyo bava niyo bajya urukumba ntatera mbere nta gukira wapfuye uhagaze urinjije imbi urikumva nacyo wize tworoje ntago yize nayuzi ubundi usoma ibyukura he ubundi bahita batangira kukubona nk'umuntu ufite trauma cyangwa se umuntu udatekereza neza
kandi naje gusanga utari utarinzwe bwabenshi buzagwira abenshi nago bakwangira icyo ngicyo bagusobamo ahubwo nubugome bwo kwanga umusaraba n'uwo ubambweho bigatuma nawe bakwanga kuko dufite irindi sezerano rivu ngo bazabanga buretse kugera aho hantu kuko ubu icyo turi kuvuga ahangaha Robert twasomeye muri iri jambo tubisoma muri iki gihe yego bari ababibwirwaga mu gihe cyacu bari abahawe isezerano ryacu none twaryinjiyemo nka bya gihugu gisinyanya n'ikindi sezerano aha umwana w'umwuzi bagenda bahereka bakora iherekanya bubasha babwira bati ibi bintu ni iby'aba bantu Katari Katari tumeze gutya na gutya bijya kure none none Robert iri sezerano niryo turimo icyakora abantu bavuga ubutumwa bwiza ntugire ngo kubanga simvuga ngo byaratangiye bigeze kure yes eh ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza byahe bibanezeza ubwo ni bya hano nyine mu buri tarana yakoze cyane ibibanezeza byo kwise kuko ntabyo ibibanezeza byo inyigisho nzima irimo ibyo mu bwami bw'Imana aha none ibibanezeza nuko uko kwise no kuvuga ngo bifuza kumva ibinezeza umubiri nibyo kintu twifuza muri iyi minsi pokeya akira fata twara agenda mera neza iterambere gibuhasa neza isige gusa bazigwiriza kandi abyumvishije abigisha bahuje n'irari yabo rega none seroba ubundi bino bintu ntibiri otomatike niba umuntu adashaka kumva ukuri akaba ashaka kumva ikinyoma nawe ukaba ari cyo utwaye urumva uwo bantu kugenda na tayo kuba konekisite biba byoroshye ibintu toto nta kintu hano cyabisikana kandi yego baziziba amatwi nidukora ibiganiro nk'ibi bange kubyumva ngo batumve none se urimo uragira ngo abyumve bigende bite ko adashaka kubyumva rega roba ayiwe beretse gato ngo batumve ukuri ukuri ntago kukiri ikintu gikomeye rega ukuri ni Kristo cyane ukuri ni Kristo ariko ubukuri kwabaye bamwe mu bantu bayoboye ibintu runaka ku buryo umuntu ushaka no gusanga atakubwira ngo ngwino kwa Kristo akubwira ngo ajya kwa Bosco oya ahantu hari rutonde rw'abantu benshi niba yicana ikurikirwa n'abantu benshi ubwo ibyo yavuze ni iki ni ukuri niba pasiteri afite umukumbi mwinshi ubwo ni iki niwe uvuga ukuri aha nibyo ariko uzi ko hari ikintu namaze kubona giteye ubwoba yego kugeraho umuntu nubwo yaba avuga ikinyoma iyo akurikiwe n'abantu benshi abantu bagitekereza nk'ari ukuri yego kandi ari ikinyoma kigaragara wanamubaza utese ko numva kiriya kintu ari ikinyoma nkurikije ibimenyetso ibi n'ibi cyangwa se nkurikije icyo bibiliya ibivugaho cyangwa bibiliya ikiri kunyereka kuri ibi bintu agakubwa atari ko hari ahantu turi benshi uzaze urebe ukuntu dutera na turi igikundi ntabwo abantu benshi kuriya twakwibeshya abadoya nubwo twakwibeshya ariko tuzarimbuka turi benshi Robati hanyuma haleluya badashaka kumva ukuri bazayo babakurikiza imigani y'ibinyoma bibiliya ivuga imigani y'ibinyoma David no ni cyo kintu cya mbere kibi kibaho uzi imigani y'ibinyoma ni amaprinsipe abantu bashyizeho zaburiya 91 iyo uyifashe ugafata buje ebyiri ukaramburamo bibiliya hagati ukayisoma inshuro zirindwi umanura umutwe wongera uzamuka ku wa mbere uhita ugura imodoka babikora bagasanga umugani w'ikinyoma koko ugana kariho iyo bita imigani y'ibinyoma twinjire mu kirere cya gatandatu bakazamuka ko bagera muri icyo kirere bagasanga koko bikonekise na za mbaraga z'umwijima iyo niyo bita imigani y'ibinyoma yego ahangaha ntabwo turi buhatinde kuko abantu barajyana n'irari ryabo sibyo
yego yimigani igana kariho kabo kibitewe n'irari ry'umuntu afite yego sibyo dukomeze dukomeze komeza hasi kuri Timoteyo kuri biriya sibice bina kuri ya murongo wa kabiri kugera kuri gatatu niho turangije aha hantu ongera uhansubiriremo ongera uhansubiriremo rwose mfasha yego tuwasome twihuta yego nta kibazo Timoteyo kane kabiri kugera kuri gatandatu mbo Timoteyo kane kabiri naho twasubiragamo kugira ngo abantu bahumve neza ubwiza abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe gikwiriye no mu kitagukwiriye uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kuko igihe kizaza batazihangana inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi baziziba amatwi ngo batumva ukuri bazayo babakurikiza imigani y'ibinyoma ariko woweho wirinde muri byose ako buretse naho nashakaga ko dushimangira weho wirinda muri byose ibyo bintu byose wumvise hasi ubyirinde cyane sibyo aka kandi ko nari nshatse ngo tugarukemo ngo weho wirinda muri ibyo nubwo ari benshi ibyo bintu bavuze iby'inyigishirize ibyo kugira ibyo kugira irari ry'imyigishirize itari myiza ibi byo gushaka ibintu by'ibinyoma n'ibindi bakubeshyabeshya we wirinde muri byose yego niba uri umukristo ugerageze usenge cyane wirinde muri byose ndetse unemere no kuba warengana ukora umurimo w'ibwiriza butumwa bwiza usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana amen ngaho rero icyo nikirangira ngo nibwo Kristo azahera kwaza dore Paulo acyandikira Timoteyo yasize avuze ijambo rikomeye nkunda yaravuze ngo kuko ngeweho maze kumera nk'ibisukwa kuki ku gicaniro igihe cyo kugenda kwanjye kigize gute kirasuye uzaje tuzaje twiga tubabwiza mugire ngo tuzagumana hoya erega roba hari igihe kizagera umuntu agashaka cano nubwira ibi ngibi ugasanga bari farumasi Neza giye kizaza kuko izi nyigisho ntago zijyanye n'irari ry'abayoboye aya ma YouTube nta nubwo zijyanye n'abafite bitewe n'irari umuntu afite ntago izi nyigisho zihuye n'amarara agezweho oya ibi rero hari igihe bazabikonfirima bakavuga bati mukureho netwa Gitondo wajya kwa prodigo ugazangura bibuze. Wakanda kuri yada yadareka yadikaba yada. Kuvuga se yada. Yo babyaje. Banga ruko afunguye. Yada show. Eh. None ho. Kandi nitubone ushizeho kimwe kabiri uvuga ngo Yesu. Bavuga bati toka. Ubwo rero kubwo iki gihe yuko ubwo kandi natwe ibyo nisezerano zitanze kubazaza. Eh aha. Umuka imana dukoremo eh buriya ibintu byose bigira igihe cyacyo mubwiriza yarabivuze ikintu cyose kigira igihe cyacyo iki gihe rero tugifite aka kanya ko kuza kuri ya data tukaganira n'abashiki bacu n'abasaza bacu n'abapapa n'abakecuru bacu n'abana bacu nta mpamvu yo kutavuga ukuri yego kuko twe twatumwe kuvuga ukuri abantu rero mwajyaga mwirirwa mwibaza ngo aba bantu barafiki ngo bararuka ibi bintu biraturuka he bibira yatubwiye ngo ishyanga rizaterera indi shyanga ubwami buzatera ubundi bwami n'ujye ubibona ujye ubaruvuga ati se habasigaye igihe kingana iki yego nibikubera ibimenyetso nibikubera urwibutso byo kukubera umusaraba cyangwa ngo bikubera umutwaro ya nuko tugenda dusatira umusozo wacu umwanzuro w'iki kiganiro uragira uti ibintu byose ubona biri kuba ni amasezerano twasinye turi cyane nima munatwe dusubira mu masezerano baba yasinye tugonya tugasoma twati ni mureba ha amasezerano baba banageze aho ari dore biri kugera hanga ni cyakabiri umuntu nakwambura umuntu nagutuka yego nagwemukira ongeraho ngo nakwanga nakwanga muri rusange umenya ko ari isezerano ribivuga ikintu cyakabiri siwe oya erega buriya robo
ikintu cyose gisozwa n'igihe turi muri icyo gihe cyavuzwe yego ntago tugitega abandi bazaza ubu nicyo turimo wa twebwe hatwabahaye cyabo situbwiye ko hari igihe bazajya bashaka yenda bakayibura yes icyo ni kizaza ariko ubu turi muri icyo gihe cyavuzwe birarira nuba n'umuntu akwirariyo nibugutera ikibazo ukaje uje umwihorera bikunda nuba n'umuntu yikunda yakwanze nuba n'umwe pasteri wawe nta kindi kigisho yigisha usibye amafaranga n'ibijyanye nayo nyine bazabikunda batakunda noze umuntu yabagukunda byukuri azi ko agukunda nako akakupfunyikira ikibiribiri ntago bishoboka nibibaho ariko kuvuga ngo birarira bikunda badakunda babo biyemera ngibyo bakunda imiya ubugome hari rindi nasomye rindi ngira kandi kantu ngo urukundo ruzakurwabeshe ntagara urwumva bivuze ngo harimo abantu bazaba bagikundana ariko bake ariko abeshe ruzaba rwara ruzaba bana firigo ni barafu neza neza niyo mpamvu umuntu nuba nabantu yatakubazemo imibare urukundo ruhita rurangira nuba nabantu bakwanze nubigireho ikibazo mbwashize imwe ne data imana imuhe umugisha shiki wacu yavuze akantu numva karanyubatse yego aravuga ngo iyaba ngo imana ubwayo yajyaga igira umuneno nk'uw'abana b'abantu bagira ngo iyi si bayarubamye oya urumva rekafata urugero rwafi twebwe reba Davi roba tubari ibyaha byacu ni turere kureba abantu buretse gato sinshaka kugera muri iki gihe iki gihe ntabwo twari kuba tuvuga iyo biza kuba ibyo abantu no ntabwo byari kurenga kwa gahina fer bararangiye nago twari kuba tugeze muri ama miliyari rwose wikwirwa imana n'imana wikwirwa mvunika wikwirwa mvunika gusa mpamvu narimbivuze bene data ujyana nabo mu rusengero ubona umuntu yambaye bodaboda ubona umuntu agashaka ko bicarana kandi imana ipfunduye umunuko w'ibyaha byacu isi yabinuka urabona nduba isi yose niko yabimeze nakubwiye ngo wijya gupfundura isi uyu munsi biba byarangiye kwa gahini ntabwo nyagasani yari gukomeza umushinga we imana ni urukundo ntabwo nyagasani wa mwana iyo binatinda ntabwo ari kurenga kwa nimurodi ubwo byari kuba byatinze Devi cyane ko rero umuntu naramuka yibajije akavuga ngo ibi bintu ngo ndabona ngo rwose abantu barahindutse reka kwibaza ngo abantu barahindutse uvuga ngo urukundo rwarakonje kandi rwakonje hari ibintu twe dusanzwe dufitiye amakuru bene data rero mwakoze kudukurikira batangiranye natwe mana ibahe umugisha hanyuma mana nidufasha tuzabasha kugaruka imbere ya kamera mu gihe tuzaba tugifite uburyo ubwo buryo kuko n'ubu iki kiganiro tugikoze mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye ni gahunda ni y'Imana reka ngushimire wowe wafashe umwanya ukabasha kureba iki kiganiro mu gihe kigukwiriye n'ikitagukwiriye uguruteje ufite kwihangana kwishe cyane nakomeze kwihangana dushe yaringira ikiganiro niba ubishaka oya ikiriho we turamubwiye ngo ugize aya mahirwe ukamenya igihe kigeze kuko ubu twari turi kureba ku isaha y'ingengabihe tumaze kumenya neza igihe kigeze turagenda dusatira umusozo w'ibihe mana nigufashe kandi ukomeze kwihangana kugera ku mperuka kugira ngo uzakizwe uzaneshe yego dushimiye David waduhaye umwanya we dushimiye na Robert wayoboye iki kiganiro dushimiye nawe wadukurikiye ibiganiro byacu nakagaruka shalom nawe utaha